Ibyo yakubwiye. Amafaranga yanjye, man. Oya. Ibihumbi rimwe, kabiri. Man, oya, kambabwira. None se ko twari twapanze Niko. ko ari buze kunsura kuri Oya, oya, kambabwira, oya. Musa, Musa. Njya Oya. Uracitse. Oya. Nawe urimo. Amafaranga ubundi wajyaga kuyamana ari nayo. Urama amafaranga yanjye. Wari yambaye hari Iburasirazuba hari- n'iburengerazuba. Ndongera Okay, guca uyu munsi izindi rero ndagira ngo nimba ari kugeze Yesu, guceceka. Nawe uri amayezi, nawe uri kandi amayezi. reka Umuntu comment wariye amafaranga tubwire ati yanjye, biri uri kunzanira fresh yanjye. cyangwa se si biri Ura- fresh, nararetse ariko ndizera ko abantu biri bariya. fresh. Okay, aka kanya rero Ntabwo mvaho, twerekeje mvaho. mu karere ka Wowe mvaho. Gicumbi mu ntara Wariya y'Amajyaruguru. Nayo Twagiye ugukubita jido. ahantu gutara inkuru birakaze, Wagiye kuyamurira aho amafaranga umukobwa n'ibiryo bihiyudi, umukobwa ari ibiryo ndakubwira ko yasariye umuhungu biteye uko, ariko umuhungu akaba ari kwanga umukobwa bitewe n'amafaranga yamuriye. Ese biragenda? Ndagira ngo rero aka kanya twerekeza kamera mu rugo biri kureba. Murumva hari urusaku rukomeye cyane. Ndagira ngo rero aka kanya twerekeye turebe ese ibyo bintu bimeze ute, birarangira ute, ko numva umuhungu yakamejeje, ko numva n'umukobwa yakamejeje, birarangira ute? Reka ngenge kubakiza. Ndumva rero nanjye urusaku rumbere nabi pe, ariko aka kanya niba utaratanze subscribe, yikande pe, yikande, kandi ndizeye ko wabikoze. Okay, reka twerekere rero, reka twerekere turebe ko bimeze pe. Kamerama ko baranyicara. Ndagukubita, urumva? Numva inundurano z'iyo n'ibitusi noneho ziri kuvugirayo, uru rusaku ndarukirute. Unyumva Okay, neza, unyumve reka twereke neza, gutinda unyumve tugere turebe. Burya burya amafaranga Reka manze nkubwire, amafaranga yose wariye nuko ari kuri Sefarate nagucinya nanone. Uragira ngo- Reka manze nkubwire. Umva boss. Ese ubundi waturutse? Umva boss. Uturutse hehe? Oya, Reka manze nkubwire, uturutse hehe? Oya, kamba. Bakurira amafaranga ukagira ngo hariho Umva boss. inarariye. Reka manze nkubwire. Umukobwa yagutwaye. Uyu mukobwa ariko Oya, uyu mukobwa. Buretse, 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 bro, buretse, buretse. Habaye iki? Habaye iki? Njye reka manze nkubwire, sibyo? Reka manze nkubwire. Umukobwa namuhaye amafaranga nubwo dukundana, sibyo? Arangije arayajya. Umva, buretse, buretse, buretse. Nese ngo habaye iki? Umva. Nyine reka manze nkubwire, sibyo? Niba umukobwa dukundana nkamuha amafaranga yanjye, urumva? Yarangiza kuri Sefarate. Ariko niba warayamaye ko yamaye. Nakuse. Ibi bintu Kuniga njye, umva. Oya rero. Ariko ubundi nkawe uturutse. Ntabwo muri kusobanura. Nyine wowe uturutse. Nyine musobanuye neza kugira Ubundi ngo uri iki cyo kumpagarika? Oya, ntacyo, ntacyo, ntacyo. Buretse, buretse. Umva nkubwire. Nyamukobwa bimeze bite? Oya, buretse. Reka amanza tubwire ukuntu bimeze. Urukumva kugira ngo mbakemurire ikibazo cyawe. Kuko Kandi ndagukoma. Natabizi. Oya, buretse. Buretse, buretse. Hajya witwa nde? Njye nitwa Gayi. Witwa Gayi. Nese uyu mukobwa hajya yitwa nde? Yitwa Keti. Njyewe barampamagaye barambwira ati hano hari ingunda. Nukumva rero nta mpamvu yo Yanankubise, yankubise. Ntanagusubiza n'urundi cyaho. Ndumva hano rero iki kibazo cyanyu nuko naranagishobora. Njyewe rero urukumva kambabwire. Oya, muceceke. Reka manze nkubwire. Urampa amafaranga yanjye. Oya, umva musore, urukumva kambabwire, urukumva ibintu by'ubusa, urukumva ndetse n'aya mafaranga agutwaye ku buryo warinda no mu Njye amafaranga yanjye 200,000 ntabwo yayantwara ngo bivemo. Urumva? Ayahese? Nubwo uyu musore 100,000 yakojeje iki se? Wayakojeje iki muko? Yarambwiye ngo ngende ngunguremo imyenda, imyenda ndayigura, nguramo telefone, ndangije maje kuguramo na telefone ayandi. Ntabwo karavuga. Oya, umva. Telefone ibiki wa murezo? Ko twavuganye ngo iki? Nawe wambwiye ngo urayashinga muri Umva musore, business. Nawe wambwiye ngo urashinga muri business. Uyu musore rero. Ntabwo waravuze ngo urashinga muri business. Turanasangira neza, ari ayo twasangiyemo. Njye nawe dusangira. Wari wambwiye ko arayangira gukoresha. Rero ibi bintu Kuki njye wa murezo? Oya bro, oya bro, ngo nawe ujya ukura ibintu by'abagabo, urukumva ntabwo washwana n'abakobwa ngo kubera ibintu, urukumva. Ibiki se? Tuza, urukumva nimba habaye iki kibazo. Bamubwire njyewe amafaranga yanjye. Njyewe urukumva nagize Urayampa, n'ibintu urumva, by'imikino man, nagize n'ibintu by'imikino. Ibikino se by'ibiki? Nese Amafaranga yanjye. ibintu nibyo mwagapfuye Ibiki no se? mu mvura noneho mwana. Imvura si ibiki? Njyewe amafaranga 200, urumva wowe wapfa kuyaha umuginga, warangiza 200. ngo ni uko mukunda. Desa. Rero Roketi, mva nkubwire rero Roketi, reka manze mubwire, sibyo? Oya, Nakugira nawe umunsi, nuko utari ntabwo kuvuga ucika. ngo utubwire icyo wabaye. Uri kumva Yewe, rero ngenda amafaranga bihorera wenda yarayamaye. muvuga. Amafaranga yarayamaye amaze Vuga kuyampa. ariko vuga cyane man, vuga cyane nawe nubwo ndi kumva uru rusaku wenda. Amafaranga yarayamaye, amaze kuyampa ndagenda nguramo imyenda, nguramo telefone, maze kuguramo telefone. Umva ukuntu yarakaje, umva ukuntu yarakaje, karangiza akagura mu bintu bya telefone. Ni telefone nese se wari Rero wabima. ntabwo duhamagara nabwo. Ese duhamagara nabivuze ko usuzugura? Mva nkubwire, uyu munsi nubwo ari kuri Severani, Ndi kumva. uko magere wanyu ese. Uyu mukobwa urumva oya bro, oya. Ese ubundi wowe uri iki cyo kuza Oya, ntacyo. Reka manze gacape ngewe mwembe, Oya, urumva? wimuca Manze gacape, urumva? umusanze Manze gacape. wabona. Iwaba si icyano ni iwawe. Oya bro. Mva nkubwire, sibyo? Oya, ndabizi yuko uri kumva ufite imbaraga, uri kumva? Ufite imbaraga si bike. Urabizi uri kumva? Ubundi wowe uri kuza kumpagarika kandi uri iki? Ubu Uri iki? Uri iki? Ubundi wowe uri ubuyobozi se. uri nde wowe? Eh? Uri nde wowe kumpagarika? Ubu nese nawe ugenda umunyamakuru sibyo? Uri umunyamakuru. Oya. Wowe uri Oya, umunyamakuru. muretse. Niba uri Njye naje n'umunyamakuru se. gutara amakuru kumva. Gutara amakuru uza gutara amakuru. Ariko nyine mwihorere utamukubitira iki Severate nigiye kuba igiye kuba. Njye nambwiye niba azayama noneho. Umva nkubwire. Oya. Umva nkubwire niwazacika. Niwazacika. Si wayamuhaye ubikunze. Ntango wacika. Si wayamuhaye umukunze. Mukunda se niba naramukunda. Nese kuki wemera gufata amafaranga ukayaha umukobwa uri kumva wowe nta bwenge Umva ufite? nkubwire. Umva nkubwire. Ntacyo twavuga. Ni ikihe? Amafaranga yanjye atarashyira ni 1000 byanjye. Nta kintu twavuga. Umutipera. Urumva? Nese njye nuko nta mafaranga afite uri kumva na aka kanya. Mwese umunyamakuru wowe utagira amafaranga. Hano ku mufuka ntayo afite uri kumva ntayo kuyamwishyura. Yame kuri phone, yame kuri phone. Yame kuri phone. Ndaza kuyakohereza sibyo aho kugira ngo Noneho bisanzwe ari sheri wawe. Oya bro, oya ni uburyo bwo Bivuze ko ari sheri wawe. Oya bro, no mu mvura koko murarwana. Nyine bivuze ko ari sheri wawe kubwo uri buyange. Kuko ntacyo ubundi uri kumushyigikira mwana. Umva ibi bibazo by'aba Reka manze mubwire. Sibyo? Yari nubwo nashaka kumukubita. Sibyo? Ariko ngiye ibintu ari kunzanaho ngo amafaranga ngo yaguze ibyangwe ngagira ibiki. Nana njya amafaranga ndi uwo gutera inyuma. Oya ngaho rero reka tubikemure muri ubu buryo sibyo. Oya reka tubijyemo muri ubu buryo noneho uri kumva azayago sibyo. Mwimwifatisha ho nawe. Ariko se azayago sibyo bose. Nyine reka manze mubwire sibyo. Ntukajye mumenyera urumva. Uva mubwire rero reka urumva ntukamenyere. Utashaka kumpa amafaranga. Umva oya kamubwira urumva umukobwa mwihorere bro mwihorere atazagutera Mwihorera, mwihorera. Mubwire. Atazagutera Ntacyo twavuga. sibyo atazagutera Uva mubwire ntacyo twavuga. Oya atazagutera umwaka bro sibyo igende uyu nese Ajya yese aracika ku mugore. Ndaza kukureba none ukora abahari. Ariko se oya kamanzo mbwira oya oya bro oya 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 Mva mubwire ntabwo utikurura. Oya By'amafaranga ariko se yawe umva mukunda hano mubwire Mubwire, wowe kuki by'amafaranga. wemeye kurya amafaranga y'abandi bite byawe uriko Ariko nuko yari yayampaye, iyo aba atarayampaye ntabwo wayakojeje iki noneho? Nababwiye ibyo nakojejemo. Urayama. Ayahise wayashyize. Nayaguzemo ibyo nari nkeneye. Akavuga nk'akajiji. Oya ubugogi bwanyu rero namwe, ubugogi bwanyu rero namwe ntabwo bukotorera ibintu. Nimba umuntu yaguhaye amafaranga bite byawe kuki wahise uyarya? Ni kuki utaguze n'ibyakubwiye? Amafaranga yanjye man. Oya. Ibihumbi rimwe kabiri. Kamani, oya kambabwira. None se ko twari twapanze Ariko- ko ari buze kunsura kuri Oya oya kambabwira oya. Musa, Musa. Njya kumva mubwire.